Hari ibintu bishobora kuganisha ku ihohoterwa mu rukundo. Nubwo umubano w'abantu benshi utangira ari nta makemwa, hari aho usanga ibi bibazo byaza nyuma. Ubushakashatsi bwerekana ko hari ibintu bimwe bishobora kugaragara kare mu rukundo bikaba ibimenyetso byo kwerekana ko hari amahirwe yo kuba ihohoterwa rishobora kuzaba nyuma. Ndabasuje kandi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life. Ni mu gace kacyo tubagezaho byinshi bijyanye n'imirerere ndetse n'umuryango hano kuri M250 TV. No munsi wa none rero tugiye kurebera hamwe ibimenyetso byerekana ko urukundo rushobora kuvamo ihohoterwa cyangwa gufata ubuzima nabi. Njyewe wakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ni Muhire Psychologist. Niba utarakora subscribe banza uyikore nonaha kugira ngo ujye uhita ubona ibyo dushyizeho tukibishyiraho ndetse unabibone nyine mu ba mbere. Mbahaye ikaze. Ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe gukumira indwara CDC gitangaza ko umwe mu bantu 4 b'abagore ndetse n'umwe mu bantu 10 b'abagabo bahura n'ihohoterwa rishingiye ku mubano w'abakundana mu buzima bwabo. Mu baturage ba Amerika nyine abantu hafi ya 20 buri munota bahura n'ihohoterwa rikorwa n'abo bakundana nabo. Reka turebere hamwe ibintu byongera ibyago byo gukorerwa ihohoterwa mu rukundo. Turahera ku bibazo by'umuntu ku giti cye. Bimwe mu bintu bishobora gutuma umuntu akora ihohoterwa mu rukundo birimo kuba yaragaragaje imyitwarire y'ubugome akiri umwana, gukunda guharanira kugenzura buri kintu ndetse no gushaka ububasha mu mubano, kutigirira icyizere ndetse no kuba mu bwigunge, kuba yaragize amateka yo guhohoterwa ku mubiri ndetse no mu marangamutima. Hazamo kandi imyumvire ikomeye cyane ishingiye ku guca igitsina gore intege ndetse no kwemera ko abagabo ari bo bagomba gutegeka. Harimo kandi gukoresha ibiyobyabwenge cyangwa inzoga mu buryo bukabije. Hazamo kandi kuba ahangayikishijwe n'ubukungu cyangwa se nyine afite ikibazo cy'ubukene. Mu bindi bintu byongera ibyago byo gukorerwa ihohoterwa mu rukundo ni imibanire y'umuryango n'uburyo rusange bishobora nabyo gutera ihohoterwa. Muri rusange ibibazo mu muryango ndetse no mu mibanire birimo ubukene mu muryango, ibyaha byinshi muri sosiyete runaka, umuco cyangwa imyumvire yo guheza ndetse no guca intege igitsina gore. Reka noneho turebere hamwe ibimenyetso bishobora kwerekana ko umubano ushobora kuvamo urugomo. Nubwo bidashoboka buri gihe kumenya niba umuntu azaba mubi cyangwa se nyine akagira urugomo mu mubano we, hari ibimenyetso byerekana uko ibintu bishobora kugenda. Muri ibyo bimenyetso harimo kugufuhira cyane nta mpamvu, kukubwira nabi cyangwa se nyine kukuvuga nabi mu ruhame. Harimo kandi kugerageza kuguca ibice n'inshuti zawe cyangwa se nyine umuryango wawe. Harimo kandi ibitutsi ndetse no kugushyiraho iterabwoba rishingiye ku rugomo. Hakazamo kugufata nabi mu bijyanye n'ubukungu cyangwa se nyine amafaranga. Hazamo kandi kukubwira amagambo agoretse cyangwa se nyine yo kugutesha agaciro. Reka noneho tunarebere hamwe uburyo bwo kwitegura ndetse no kwirindira ihohoterwa kugira ngo ntirizakubeho mu mubano wawe. Kugira inshuti nziza n'umuryango ugufasha bishobora kuba umusingi ukomeye ndetse mwiza wo kwirinda ihohoterwa. Ni ingenzi cyane gukorana n'inzego z'umutekano ndetse no gushaka ubufasha ku gihe niba hari ibimenyetso cyangwa se ikibazo kigaragara mu mubano wawe nk'uko twagiye tubibona nyine haruguru. Reka noneho turebere hamwe isuzuma ry'ingaruka ku buzima bwawe naho waba ugomba kuva muri uwo mubano mubi. Ihohoterwa rishingiye ku mubano rigira ingaruka nyinshi ku buzima bw'umuntu zirimo guhungabana ku mutima, kwiheba ndetse n'uburwayi butandukanye. Iyo bibaye ngombwa, menya uburyo bwiza bwo gutegura kugira ngo ube wava muri uwo mubano mu mutekano. Ndimo ngana ku musozo. Niba uri mu mubano ugoye cyangwa se nyine urimo ihohoterwa, ni ingenzi ko utegura neza uburyo bwo kuva muri uwo mubano nyine nk'uko nari mbivuze, kubera ko uba waragerageje bikanga, bikaba ngombwa rero ko utegura uburyo bwo kuba wawuvamo igihe bibaye ngombwa. Kugisha inama nanone ariko inzobere z'abakora mu bijyanye n'ihohoterwa mu miryango ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe muri rusange bishobora kukubera byiza ndetse bikaba byagufasha kubona inzira nziza. Iki ni ikiganiro Psychology for Better Life. Twareberaga hamwe ibintu bishobora kugaragaza ko umubano runaka umuntu arimo ushobora kuzavamo umubano mubi urimo ihohoterwa, kugira ngo umuntu abe yabyirinda mbere cyangwa se nyine agire icyo akora mu maguru mashya. Niba wabikunze, kora like, kora subscribe, kandi niba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu byo tubategurira byose, ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Ndakwibutsa ko kandi ushobora no kudusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye, ndetse dukomeze no kwaguka. Kora comment kandi ubaye ufite ikibazo, igitekerezo ndetse n'inyunganizi. Hanyuma reka mbararikire gukurikira ibiganiro byacu bitaha. Njye wagezagaho ibi ngibi ndi Muhire Psychologist, naho ubutaha mu kindi kiganiro.